Aka gapantaro kawe ariko ni wane sha. Ko numva utangiye kunsakasa. Ntabwo ari ukugusaka Ase peti. muvandi. Nyine umva se. Mbese brother, nyine n'ubundi turetse kugorana, twebwe tuje kukwiba. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Reka ndi kubona wagira ngo uri kwigira danger. Mumuje kugera ute? Ariko Ndakata imboro. Mwambabare Niyo phone vuba se. Mwakira ariko rwose ntimunkubite. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Umenya kuko Uzagira umuntu ubwira yuko ari wowe wabonye. Wambonye. Nakuri ntabwo nababonye. Wambonye? Ntabwo nababonye. Agasura kanjye gahora kihishe. Nakuri ntabwo nababonye. Munsi nzumva ngo Nzongera guhura nawe, uzasanga ufite n'utundi tuntu tutari kano gafone. Gusa ubu nta bindi bintu ufite. Ntabyo ni ukuri do. Nakukata ijosi. Ni ukuri. Ibi ndi kumva ni ibiki? Ntabyo ni ukuri. Rakora se. Ariko mana yanjye. Na ya mafaranga yanjye. Yo, none se wakintu we, urabona rero n'ino mihanda ibintu byakaze. Cyane. Ibintu ubwo ntihatariwe. None se wakintu we, urabona turi uyu munsi turabibyuteze. Nari nibagiwe yuko tutari mu kazi, nari nambaye na masike sha. Noneho sha uyu munsi ndagaze. Uyu munsi akazi karajyana karajyana karaza. Ndi kubona man, ndi kubona wowe wagira ngo man uranahaza, uzi inzara afite man, amaranya afite mu ntoki. Harya ntabwo nakubwiye. Wambwiye. Wa mutipe wari hirya nyine. Nagiye mwambura bya birindazi binini najya bya denjiga. Nagiye mwambura ikidenjiga. Sha Umva nagiteye. Ndumva ewa kabisa. Sha ubwo urahaze man. Ese wakintu Aha. ibyo ngibyo tubivemo. Urabona muri iyi mihanda hakunda gucamo abantu, rero urabona uyu munsi nta kundi kuntu twabaho, tugiye gutungurira abantu tubibe. Ahubwo se man, hari akuma witwaje se? Buke. Hari akuma witwaje? Ha, bajya bavuga ngo nta murara ihakana kone. Wazajya mu konyine. Nze mikwereke. Gusa nanjye do Ibeshye, ibeshye. umuntu uri bushake kunzanaho ubugoryi uyu munsi ndahita mukata amabi. Yibeshye si yibeshye. Ahubwo se ndi kubona wagira ngo hirya hariya hariyo n'umutipe uri kuza. Uriya mutipe natugeraho ndahita man, dore uriya mutipe nubwo urabona yaducika se? Uriya na kariya gafuni ntakaducika. Sha ntabwo yaducika na nyine. Ahubwo Kiragufasha agasura. Nta mpamvu yo Ahubwo kansimbe n'ibyuma kugira icyatuzanye mu mihanda. Umva brother, meze bite se umusa? Ah ni sawa man. Ubu ngubu se? Wumva ndi gutembera. Salama bro. Ah ni sawa man. Umeze ute se? Ah meze neza njye. Ndabona urimo. Ah ndimo Aka neza. gapantaro kawe ariko ni wane sha. Ko numva utangiye kunsakasa. Ntabwo ari ukugusaka Ase peti. muvandi. Nyine umva se. Mbese brother, nyine n'ubundi turetse kugorana, twebwe tuje kukwiba. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Reka ndi kubona wagira ngo uri kwigira danger. Mumuje kugera ute? Ariko Ndakata imboro. Mwambabare. Niyo phone vuba se. Mwakira ariko rwose ntimunkubite. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Umenya kuko Uzagira umuntu ubwira yuko ari wowe wabonye. Wambonye. Nakuri ntabwo nababonye. Wambonye? Ntabwo nababonye. Agasura kanjye gahora kihishe. Nakuri ntabwo nababonye. Munsi nzumva ngo Nzongera guhura nawe, uzasanga ufite n'utundi tuntu tutari kano gafone. Gusa ubu nta bindi bintu ufite. Ntabyo ni ukuri do. Nakukata ijosi. Ni ukuri. Ibi ndi kumva ni ibiki? Ntabyo ni ukuri. Rakora se. Ariko mana yanjye. Na ya mafaranga yanjye. Garuka brother. Turagatsindiye. Twariye Uyu none. munsi twongeye twariye. Uyu munsi we twongeye twariye nyagasani. Agafone vuba noneho dutegereze abandi. Akabani nawe ubitsa amafaranga. Agafone se, agafone urabuga. Mbese brother, nyine umva. Noneho ntihagira undi muntu ucamo. Urabizi ndi bwibyimbye noneho. Ari buhita agira ngo ndidenda. Urenda kumera za filime za ba Jackson Tiger. Nguki uzi utuntu nkora? Uzi bya bindi noneho umuntu iyo yigize dande hari ukuntu umuntu ahita amutera katapoli. Katapoli akahita ahenye. Noneho yamara kugenda ni katapoli. Ubundi ukahita umukata amabi. Nese umubwiye ngo pole katapole. Umva mani abanya ahubwo uburezi ndi kubona wagira ngo hari undi mukipe uri kubuza. Uyu ntabwo yagucika. Kandi maje kwambura uwawe nanjye reka mwambure. Oya se turagabana nyine. Turugabana. Umva se umusa. Wageze hano tukakubwira so man brother. Ese bro, abantu bari muri kuteri ntabwo bumva brother. Imeze bite igihugu? Ko numva ufite amafaranga se sha? None muri izi nzira ubu ngiye kujya rese mwa. Ugiye kuyijyana. Araye ufite amayinite? Oya nta mayinite ari. Urabona ngo ndabona muri gukina. Muri kazi hano ngaho. Dore gukanga imbwa rero. Ninjye muri gukanga. N'ibindi. Oya, brother. Ave. Kuno kidusuye ngo turi iki? Oya, oya ntago muri imbwa. Imbwa ni. Imbwa ni. Nawe. Kandi ubu ngubu umva se John ufite iki? Ubu nagitera ka kantu. Oya. Kuko ntabwo yaturwanyije cyane. Oya. Rekura kano gafone hano ngaho. Hano ngaho. Rekura. Rekura nizo kutera sha. Kandi zamuka. Nta kindi kintu murebe. Manza urebe. Ngaho kumureka manza. Nta kindi kintu afite brother. Oya mwendeke rwose. Ubwo nari nitebye mwe. Yego. Nari nitebye we. Sha. Noneho. Umva ko batagira. Twamaje kuba abajura mpuzamahanga. Champion. Maze kuba boss sha. Champion. Umva se. Noneho. Umva se. Noneho ubu ngubu. Maze kuba boss. Ubu ngubu noneho ngeri no kwitwara amana. Umva se. Ubu ndi kuvuga ari kijyana. Umva se. Maze kuba boss. Ahubwo umva nyine. Reka tubanze twongere dutegereze abandi bantu. Ku buryo twakwibira rimwe n'ejo ntituzibe mani. Kuko ndakeka ko nabona uretse akantu gatoya. Uretse akantu gatoya. Uriya muhungu yaragiye gutereka. Byanze bikunze afite amayinite reka duhamagare boss tumubaze nimba afite abakiriya. Abakiriya bo tuza kugenda tudepoza. Nakwirwa dushaka iki isoko. Ahubwo sha. Ako kantu. Shana nawe ufite amafaranga. Wakize. Ayo maze kubambara sangani. Nakize mani. Ubwo reba n'agatuza kese kaza sha. Urabona mo ntamaze kukuruta none. Iyo umuntu akize ibintu byose biraza. Iyo umuntu akize byose biraza. Ariko urabona umuntu wakize wapfa kumutura mani. Ndatega akabari nge witura abahungu. Ako buri tuza dutegereza abandi nkwereka utuntu nikore. Nari biriko hari kaguye we agakoresha. Ahubwo noneho ikintu ndi gukora. Noneho urabona kano kabo. Mu kanya umuntu uri buca afite urusako. Ndabanza mwogosha agapara kugira ngo mwemere. Hari ikibazo nibaza. Utambwira ko ari nanjye nibaza. Oya ntabwo ari cyo. Abaturage baturuka mu mudugudu wo mu Gihoma bagira amafaranga. Kuki abaturuka mu Cyabanyururu nta mafaranga bagira? Asha uturuka iyi ngiyi wese nakigwa mutangira. Kuko ninga yaca ukamureka akagenda. Nese reba abantu bose duhura nabo bafite ikintu abaturuka mu Gihoma. Mu Gihoma. Izi nzira noneho wagira ngo nta muntu ujya uturukayo. Nibo bantu bibera pfi gusa. Izi nzira nta muntu ujya ubayo. Ahubwo sha noneho kamanze rero mugire inama tugiye kwiba umuntu umwe. Ahubwo se do kiriya gisaza wakaswera we gifite na kongeye twariye bahungu badata kongeye twariye. Uzi noneho agafoto ndahita njya. Suzi hahandi kuntuza se. Hahandi nyine bafite urutare rwa Ngarama hamwe biciye nuza. Urukara rwa Nkomoko, urukara rwa Nkomoko. Nawe shagiye baza amateka ya kera. Umugabo witwaga Ngarama uramuzi. Ahura nawe twari kumwe. Kuva mu gitondo nanone racyari kompozi. Hego mana rero. Umva muze. Kuri phone wa gisaza. None muze. Muraho neza. Uri kubona umuntu muri kumwe? Muraho nawe. Muzehe wanjye. Uraho urakomeye. Muzehe kunyiya akabaho. Ako wagisaza. Urabona kabanza mbabwira habareko. Avekireka wicyambura inuza ingofero yacu. Ubundi wagisaza. Hano ngaha turi kwiba. Nabibonye. Ufite iki? Arakantari wakabonye kano warakabonye. Ufite iki? Turakwiba. Naroye. Rekero kano gafone. Baboneka gatare. Yakora. Yakora. Oya nimuyijyana re. Ngaho ndekera. Ntabwo mureka gutogusa. Abantu ubundi baba baragoranye. Twagikubitisha n'inkoni yacu. Utankeba. Murayijyana. Muri ukunkeba. Akubundi ibisaza kanze nkirebe ko bagisiramu. Mukafire. Baragusiramuye sha. Ni siramu. Kireka kigende. Urwo rwoma re. Jyana ko kagisaza. Kireka wigiterura kihagurutse. Cyangwa mite nki. None se ubu ntacyogosha agapa. Fone yanjye muri inkoni yawe turi kukubitisha muzehe. Fone. Haguruka genda irukanka. Ndashaka fone yanjye. Fone. Fone. Mbega fone ifite ni fone. Mwamaye fone. Tumanze twifotozanye nawe. Twifotozanye. Mama fone yanjye ko. Iki kisaza. Mama fone yanjye. Asa weza jidozana ko. Wewe buriya uretse uzongera ugaruke. Buriya gisaza wewe uretse. Sha. Noneho umva akabazo kabaye mani niga. Umva akabazo kabaye. Utiriza se kandi. Ate nibagiwe guhisha isura yanjye nambaye masike. Kiriya gisaza cyambonye. Kiriya gisaza cyambonye. Ko warunyobesheje ubwo bwumagoye mani. Siko nakwita nkugeraho na brag ishuri yanjye peti. Kiriya gisaza cyambonye none cyazashyira hanze bahungu. Yego gwe aka gafone gafite ifoto. Aka gafone nikosora kankani ka MTN. Amba MTN. Aka gafone nikosora. Ahubwo se brother. None se ubu ndumva nta kibazo. Waba utashye akazi tuzagasubiramo ejo. Akazi? None se. Umva nyira akabazo. Nyine uri kubona nakubwiye duhamagare boss. Nakubwiye duhamagare boss nyine tumubwire ko twabonye imari. Weho ntabwo nta kintu ugeze umfasha. Ahubwo wambwiye ngo amafaranga nayo izana n'amafaranga tumanze tunagabana n'ubundi. Ibintu byose turabifite peti. N'ubundi weho zana amafaranga tumanze tunagabana. Uretse turebe. Bufashe kuteri. Bufashe kuteri. Bufashe kuteri sha. Bufashe kuteri. Niza numve yuko basi. Itonde manze mpamagare nuza boss. Wewe ibintu by'ubwo mwari. Nje ntago nabyumva. Shaka ni gute hanga usufite indi buretse nkore kuri yayi. Manze mpamagare. Asereka nkore. Akwatse nkahamagara boss. Kandi mwana nje ntago nabyemera. Boss nkahamagara boss wa gatera. Boss sereka manze. Nanjye mafate basi kuri taci ni ifoto riho rimwe. Sha fata iyi ngiyi. Ako nyine urukumva. Ako man ntabwo tudashwana. Ntago phone uyibonye. Ibintu byose sinjye wabyatse. N'ubu ndakuremeye. Niwe wabyatse none ushatse kuvuga yuko ntwara kano konyine. Ubundi se nako ngakobwo ni mwe mugiye cyangwa ukangaruza. Nkakugaruza. Ako ngiye mwana. Mana data turashize none. Kandi ibi byari imikino iravamo ibindi. Tutamenyera njye tukata tubonana. Tutamenyera njye tukata tubonana. Uko mufite imbaraga. Uko mufite imbaraga. Uko mufite imbaraga. Don't run. Muri fe. Muri fe.